update cyangwa se breaking news uyu munsi ku tariki 15. Mu gitondo cya tariki 15 imirwano ikomeye ihanganishije M23 na FDC ndetse na FD na Wazalendo kongeraho abarundi na babazungu b'uruhu rwera abo Wagners mu majyaruguru umujyi wa Goma werekeza muri parike Birunga hari imirwano iteye ubwoba. Imirwano iri kubera ahitwa Chauvet akakurasa ku buryo utuntu uvanye kuri training twazigizaga urumva murabanza nyine mukadusogongera neza mu kuvuka isasu rivuga mureke ibyo kubeshya jewe twisanzwe ifite ingufu urumva mwiri utarimbonde nima kuvugira mu niji kibati kirimanyoka urumva ifata imirwano ifata umujyi M23 muzayisuzugure se kuri irwana ngo Chauvet M23 yakumanukiye bari abahungu bazi kurwana rega gufata gomo imirindi inyura yumva kuba arimo kwinjira Goma yewe nujya kumbwira ngo Goma uturutse Kibumba Wazalendo bishe umudamu umwe bakomeretsa n'abandi badamu babiri o imasisi imirwano yahabyukiye muri Ufumando ntabwo genocide nyirizina ishoboka mu gihe cyo cyose ko kuba bari muri Alliance Fleuve Congo twirwanaho yasohoye itangazo ivuga yuko FDC na Wazalendo na FD ndetse na CNLD ngo bakomeje kwitegura gutsemba abaturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge ikindi ngo nuko inama zakozwe mu cyumweru gishize Yes tuba haikaze shuti bakunza Mari Steven Zereko umeze neza cyane tuje rero mu makuru ndetse n'ubusesenguzi bw'uno munsi ku itariki 15 Zereko umeze neza cyane abatangiye kwinjira muri weekend tubabwire ngo weekend nziza cyane ariko kandi ndi kumwe na David Mashar umeze gute David ndashima Imana njye nta kibazo mfite namba rwose nta kibazo nakimwe ufite nta kibazo nta ushaka kwiteza se oya nta witeze ibibazo ariko n'uwacyo wabo ufite ukaba ushaka kukiteza ibibazo biri barahurura ubona gihuruye kikaza ariko nta Imana ikindinde ikikurinde ariko wawe n'umuntu ubyikururira oya nta muntu wikurura ibibazo ahubwo abantu bajya mu bibazo bazi ko ari byiza ariko reka nkubwize ukuri social media uzazi abantu basigaye baruhuka mu mutwe bakumva baruhutse kari kwamara cyane kuri YouTube kagasimba kaba mu ishyamba k'ingurube kitwa ngo Kasongo ikaba ingurube ikaba na Gasongo Gasongo yize yitwa niba ari Warthog ntabwo nyize Warthog kakagurube kagafite uduhembe rero n'ukuntu kangana karanduranya kubi kanduranya kubindi bikoko ibaza kano gashobora kujya kunareka kakayikubiti n'uzi umutwe cyangwa se kakajya mu mbogo hano imbogo kuzaza ibyo wagiye kakayitera ivumbi kakaza kubita umunwa mu ivumbi kazitera kaba kazi ko batakica nanjye byanyumi nawe nakanya ibibazo cyangwa no kwitetesha gusa oya nakanya ibibazo niko gateye none ukazi kwiruka rero kubyo kasiga intare kariruka kaba ari ingurube ku buryo noneho intare yiruka neza neza bikayikabirwa n'ahantu kanyuze ariko karanduranya ni mpamvu rero nkubwiye ngo imana babaze kwikurura ibibazo oya niba nta n'ikibazo ushaka kwiteza oya ntagombaho mu bintu by'ibibazo gihe ngaye nguko rero abashaka rwose kuduhamaga mujye mudamakuru na telefone mubona abashaka kujya muri groupe ya WhatsApp ni karibu ngaye nguko rero kindi nuko tubashishikariza gukora subscribe nyamuneka abantu mutajya mukora subscribe biterwa n'iki mukore sabone tumenye ngo ibintu ni amahoro David Mashari rero ngo haikaze tugiye kujya muri update ndetse n'usengozi bwishye bujye butandukanye waruzi ko kuri 16 aribwo ya nama Rwanda izaba inama ya Rwanda imwe y'abaminisitiri izajya gufata imyanzuro y'ibyo kureshano byo kureshano ishano imwe byabaye Goma of course you know ariko biriya byo kureshano bavugaga uko schedule ari amatara kubangamiye oya nta kibazo amatara kubangamiye nta kibazo okay. Uko schedule bayipangaga bavugaga ngo byo kura CFDR iminsi 120 iki n'iki ubyo bya Rwanda rero bindi bizaza ngo byo bya finale ni byiza reka tubitega amaso reka tubitega amaso reka nanjye mbe umudiplomate kuko dufite ibizami hano bibiri imbere yacu tukavuga tuti se we never know y'u Rwanda rero utaganira na Congo batari ku meza y'ibiganiro baba ari hehe uyu munsi urumva ntiwahambwira ntuhaze nyine nta habayeho kuko bari mu biganiro
ariko nanone se kujya mu biganiro ubona bidafite ireme byo ibiganiro bitarimo kujya kukomeza ibibazo by'ubundi agakiza kabyo nakahe yego ariko umuntu ari hagati aho ngaho afite uburenganzira ku bintu bibiri kunyurwa n'ibiganiro cyangwa se kutanyurwa n'ibiganiro abona biri aho ngaho gusa wenda bitazagira n'ikintu binageraho kigaragara kuko iyo ubonye ukuntu u Rwanda rwikomanga mu gatuza Kongo n'ukuntu yikomanga mu gatuza ubona yuko ntago imyifatire y'ibihugu byombi ari imyifatire y'abantu bari gukomeza ibiganiro abantu bari gukomeza ibiganiro batangira kugabanya tension bagatangira kugabanya amakare ku buryo uvuga uti koko abantu batangiye kuganira ibintu bimeze neza ariko u Rwanda na Kongo ntago ariko mbibona u Rwanda na Kongo siko mbibona Kongo iracyafite cya kintu cyo kuvuga ngo mukure abasirikare banyu ku butaka bwacu u Rwanda rutse ntago ntabo dufite M23 yacyahiga ejo bundi yashyizeho ubuyobozi bw'akarere iyobora ku buryo rwose cyaba ntabwo ntarwo nkiye gusikiza mbona ko M23 izashinga igihugu urabona ungura bibona urabona ko bizabaho cyayizagishinga ngaye nguko rero ariko rero ushumuntu ashaka kubaza se kuki bundi zino procedure za Rwanda zo bwana nta myanzuro ihamye ziri gufata ati kuki bashyizeho CSRF ntigeze yubahirizwa aho gusanga ari kwitana ba mwana ngo urabona ngo Kongo yaduteye abaye nawo ngo yemufeta ngo niyaga by'ibitero mu yandi magambo imyanzuro ya Rwanda bayiciye amazi nyamara ngaruka kuki cyose bigeze kukubaza nti kuki Amerika ivuze bose bete bacwekera bagatuza Amerika ni igihanga CSRF ya Amerika bigeze kuyubahiriza ariko Rwanda wapi Amerika ni igihanga uhera uvuga n'undi kibya Rwanda barimo ataro gutakaza umwanya Amerika ni igihangange mu mafaranga no mu bushobozi bwa rwo bwose ariko Amerika si imana no kuvuga ngo nuko the Hollywood bari abakina filimi zo muri Amerika bagerageje kutwereka ko Amerika yakandagiye hose yakuye insinzi ha mu ntambara no muri politiki ariko siko bimeze Amerika igi natsindwa kuko nabantu gusa ikibazo y'umukira atsinzwe aratsimbarara Amerika wayitsinduye umunsi ariko ikakugira ishyamba mukajya munzi ikazamara igihe kirekire bisi byo shaka kuvugaho impamvu rero ubona ko Rwanda Amerika ishaka kuvuga Rwanda bikagira imbaraga Rwanda ukabona nta kigenda harazamo ikintu cy'uko buriya ngira ngo Rwanda rwo rwigeze kubisaba niba ntibeshye muri Europe pa rwigeze kwandikira umuryango w'abibumbye by'ukuri iyo ugiye kusesengura ameza icyo bitwa ni udututi urumva nka za ritare ebyiri ziri muri Kongo ziganirirwaho zisomerwaho misa ya Kongo ubona ritari ya Rwanda ukabona ritari ya Nairobi haba Nairobi mu masezerano M23 ifitanye na Kinshasa haba no mu Nairobi mu byo bita process ya Nairobi muri programme z'ibiganiro biba biteganyijwe kubera Nairobi kuko ibyo ni ibintu bibiri ubundi hari byo M23 yagezeho na leta Nairobi hari n'ibiteganywa kuba byavugirwa bikagerwa he Nairobi ibyo byo biteganywa kuvuga ntarwo M23 nyirango yigeze byitabira mu biheruka kubera muri Nairobi nka byari bikuriwe na wa mu kibango umwe birukanye ubwo ni ibintu bibiri ariko icyo navugaga uteye metero ubona ko Rwanda ibenefitinga yungura leta ya Kinshasa cyane Rwanda iri ya Rwanda ureba ubona benefits zose ziza kuri leta M23 mugiye kindu mugiye sabyinyo mugiye hose ibyo ni Rwanda yego M23 sinzi niba wenda umuntu yanabyitiranya ako gereka mbitware gutyo buri Angola iri muri SADC iyo ubona ko Rwanda isa nkaho ari nk'akabando SADC yitwaje kuko no mu SADC ari urimo guhuza iyo ntaga ari discrimination zanye ariko nabyo wabireba buri amasezerano abera Addis Ababa nabyumva kuko nyine Ethiopia nta hantu uyisanga muri zinduruburi Tunisia bahuje nabyumva ako Rwanda yarwanye muri za mu ntambara wera tuvuga nk'ya Kongo ya kabiri iyo na Zimbabwe siko barwanye nkundura just Rwanda wumva uri umuntu wo muri Stanley Kongo nko mu Ventura wayizera gute kandi musa nka mwagiye mukocorana hato na hato ubundi Rwanda baye muhuza kabo kibivuye he icyo ni kimwe rero Rwandiza ikande mu Ventura sibyo ubuka kangwa yageze gutegura ingabo 500 inteko ishinga amategeko arabitora zo kuza hariya ntiwaruzi cyo zari kuba zije gukora kandi ari za East Africa wenda ko ari guti kure mu Ventura ikindi bawugiye no mu nyungu z'ibihugu ntabwo ikintu cyahungabanya umutekano
ukino kwita Kinshasa. Ntabwo ngora yakwiga ijya kubogamira ngo kuri Stan Congo. Ihita yinjira mu ntuze mu bibazo wabonye Kinshasa ajya gufatwa muri operation Kitona. Angora yarahuruye. Ubusubire mu Ventura rwanda kagira Kinshasa ikugariza Kinshasa kajya gufata matadi kuri Angora. Angora ntibyarwana. So umuhuza nk'uwo ngo ubona mutagendana ngo mugere ku muhero. Bujya dufata urugero. Uwo mutaturukana nyabugogo mu Rusizi. Urumva? Ntimuzanajyanira Karongi, ntimuzanagirana Rusizi kuko ntacyo yagufasha hose. Ariko kubera ko bikiri kure ya Angola no muhuza. Ubundi bigeze hafi ya Angola yabikiri mu buhuza. Angola rero ibyayo nyine naho ngo bituruka. Uko yabaye muhuza ibyo yabitumwe na African Union ariko Angola ntarwo ari ifite neutralite iri absolute. Iri absolute kuburyo bavuga ngo Angola ndayizeye Angola ari gitangaza mu gihe cyangwa ubundi. Tuve kuri Angola rero. Birashimangire ko iyo bavuze Rwanda M23 amviryamiwe. M23 niyo mpamvu Rwanda rwasabye ko bino biganiro byahurizwa hamwe. Process ya Rwanda, process ya Angola zikashyirwa hamwe. Yego. Zamara gushyirwa hamwe. Wa mugani uko Kaedo Sharjeje zimeze iyo Rwanda ni ya Nairobi. M23 kagivuga kuti nitugera kuri ubwo tubaye ikintu kimwe. Nanjye kayi yangiraza namwe yangiza hanga. Hari bindengera kubera iki muri Nairobi havuga iki? Dufashe nk'iya mbere mu Ventura wena mu byumwe cyangwa mu gifitanye na leta ya Kinshasa. Niho hazamo kwakunda kwitegeka imyaka runaka. Donc niko nabita. Gushyira umutekano ahantu ababyeyi bari impunzi zigataha. Imyaka runaka bla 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 ibintu nk'ibyo ngibyo. Harya basabaga 15 cyangwa 15. Bavuga 5 yongerwa. Ariko M23 bumva ko ntibyari binahagije ibyo nibyo yasabaga ikiri nk'umusore ubu ngubu bibitana wakinga rwose bimaze gusaza rero oye imaze gukura hari ibyo yasabaga imeze nk'ubwana ubundi mu Ventura ibaza kwiha gukora brigade ivanze na FRDC ariko akaba bariho havamo abayobozi byari nakubwira ngo ufate ikirahuri cy'amazi ukacyaji ukagifungura muri mujerekani y'amazi mu Ventura ubundi ibyo yasabaga mbere rishobora yuko byari kwihira niza kuvanga iyo division cyangwa iyo brigade iyoborwa wenda ngo na kinyakisekedi ahita afite umutima mwiza yari kuyobora uko ashaka hoye ntabwo uzi ko mu masezerano mu bintu muri rapprochement ya leta na M23 kwegerana biramutse bitavuye ku mutima muzima ko M23 iteka yabihomberamo mwari ishyaka icyama none icyama gisa sinzi uko gihindutse ingabo zigiye guhuzwa ningabo wenda zindi zifite amaranga mutima nizo za FDL bikivanze bune mu Ventura buriya imana n'imenye ukuntu besha abantu hari bune mu Ventura yemeraga mbere byari no kwihitana kuko byashatse kwihitana Kamina bajyana abasirikare kubavanga bakabarasirayo yego mwandi magambo rero at least nubwo tuvanga ngo Nairobi irimo umugisha wa M23 rwandika ikaba umugisha wa leta nabyo ntibyuzuye neza na Nairobi yakerekwe ikeneye gukorerwa retouche Aye nayo mpamvu abantu basengura bavuga ko M23 nubwo yabifite ibigoro uyu munsi ariko ukomeza uyu munsi mari reka ukomeza uyu munsi ndakumva kuruta uko yari kumera iri mu bisubizo bya kiriya bita Nairobi ikibazo kiburamo ni gito nuko idafite prerogative inshingano ihabwa n'amategeko mpuzamahanga yo gucyura impunzi kandi abandi bazakubwira ko impunzi ziyicyura ubundi M23 sigari gukora akantu ka robbing kamwe ndakubwira mutuntu tubiri igacyura impunzi ikazihagararaho ikazirwanira nk'uko abayahudi barwanira ubwoko bwabo mu murasazo waguha hagati kandi babarusha ubwinshi ariko ntibabanesha ariko nabanesha ngayo nguko rero reka hano tujye muri update wari uzi ko imirwano yubuye mu nkengero za Goma kuva mu gitondo cya tariki ya 15 uyu munsi breaking news reka mbe mpagurutse ngende oya se kandi ibi ngibi buri gihe ako nzagukora utuntu ngutwaye akamwana ibi ngo bikurya mu mutwe wigeze ko bingora ubwo navugaga uwo bita nuza Pacific ninahazwe ngo ninahazwe n'abandi n'isibindi uko kigena bwa Pacific ninahazwe ukahita uhaguruka ukagenda ukankora nk'ibya yakamwana Patrick ninahazwe ntacyo mfa nawe burya Pacific nagari Patrick Pacific ndamuzi ntabwo ntacyo mpfa nawe ubundi rero reka nivugira update ntacyo mpfa nawe ariko ntacyo nivuga ku Burundi ngo nyumve reka nivugira update nuhaguruke mu kiganiro ariko at least wishyiramo amazina okay wishyiramo imirwano y'igihugu okay update cyangwa se breaking news uyu munsi ku itariki 15 mu gitondo cya tariki 15 imirwano ikomeye ihanganishije M23 na FARDC ndetse na FDN na Wazalendo kongeraho abarundi na babazungu b'uruhu rwera abo Wagners
mu majyaruguru umujyi wagomba werekeza muri parike y'ibirunga hari imirwano iteye ubwoba. Imirwano ikubera hitwa Chauvet, urahazi. Imirwano ikabera aho bita Karake, imirwano ikabera aho bita Biruta, ikabera aho bita Nditi na hirya Kamatembe muri parike y'ibirunga bya Nyiragongo. Impande zombi ziri gukoresha imbunda ziremereye ku buryo abaturage ba Rusayo na Kanzana bari kumva amabombe ari kuvuza ubuhuha nyine. Ibi bibaye nyuma y'uko impande zose zimaze iminsi zitegura urugamba zongera ingabo ndetse n'ibikoresho muri axe ya Kibumba parike y'ibirunga nyine bya Nyiragongo. Ndaguha urugero, M23 jone ngarutse gupasingisha abasirikare 300 ariko David iyo ni brigade yego nge nivuga ni n'umuntu w'inshuti yanjye uri kumva uri hariya M23 yahamagara ngo niwe Maris ngo njye mbabona ngo none se ngo bite ngo hano muri Nyiragongo bahazanye abana barangije kose ariko numbaza ibintu bize niba ari byo abandi batigeze biga abona bashobora kuba bakora amanoze n'abapeti bazi kiswe Gorilla World TV oya nibagende ejo nese Kamatembe bayifasha bate kuba kiza ubwo bahisaho kubita Kamatembe munota umwe bivuyemo kanyabuki bivuyemo none se basanze mu 23 isanzwe irwanda itsindwa no bazabaje gutsinda oye yo nago isanzwe itsindwa ariko ni ya mvamuhira mwe twita imbaraga mvamuhira nyine. Mwubu gifite amakari menshi cyane yo ku rugamba. Ku rugamba ntabwo akora amakari. Ariko se ntabwo ijambo amavamuhira ntabwo uri kuryumva. Ibyo ni bya FARDC. Amakari wazana kuri FARDC. Ijambo amavamuhira ntabwo wumva ikintu ushatse kuvuga ndi gusobanura. Ntacyo amavamuhira avuze ku rugamba. Urugamba rukugona experience. Bano bapeti baba ari abasazi. Baza gusara. Baranaguruka no ku migozi bagenderaho. Baza gusara. Buriya iyo wiga igisirikare. Iyo wiga igisirikare ibintu bakubwira byo bita no ku migozi bagenderaho mu byo bita field craft na tactics z'intambara haraho bakubwira ngo numva umwanzi arashe ngo ukore ibyo bita zigzag eshatu nibyo biga nyine mu bitabo. Noneho ubugende buryo ibumoso iburyo ugahita uteka gakavuka ryama ubwo buryo ubugende ukora zigzag no kugira ngo wice target y'ukurasa kuko aragushaka akakubura akubura ubujya akakubura ibumoso uva ugahita uteka ingakava ubwo ni uburyo bwo ku ishuri bwabo bantu barimo kuvuga ariko bamara kugera ku rugamba rw'intambara bakavuga tuzade gutera intambwe eshatu bagukubise neza n'abaguru bayashwanye kugira ngo baguhindure ubushwange teka ingakava ho visasu none biransekeje ubundi ngavuye ku ikosi ngo ni igihanganye ngazikurira imigozi none se kuki bahise bakuramo Kamatembe. Nani ndakubaje Kamatembe nyine nibyo nanze nshwana bivuga bashaka kumpagurutsa Kamatembe ni igikimo ibintu by'urugamba si imisozi se yari imibirindiro byanuza bya M23 bya mini bya FIDS irimo iki se Kamatembe listen Kamatembe irimo airport irimo kamiliteri irimo iki tangiye kuza bya indi byango bafata imiji oya imiji bazayafata igihe n'ikigera so kufata imiji abo basanze ku rugamba bafashe n'ibitari Kamatembe turimo kujyana bagotagoma bafata za rubero bafata za hose donc ntabwo hano harimo ibigwi byaba niyo kama n'abasanzwe turimo kuganira basanze mu 23 ari wiki ku buryo baje kuyongerera yego simpaka ariko ntambaraga bazanye ako nta bitendo birenze ni nka byamwe ndi hibo yazanye ngivuye muri Israheli bakayikubitira mu bwiza ikirukanka ikajya guhungira muri Monisco igahungira mu baturage ikihishamo ngo bavuye ku rugamba ngo baje biharaza imigozi ngo baje ngo biharaza na za korodorete usanze ku rugamba arakurasa urumva akakurasa ku buryo utubuvanye kuri training twazigizaga urumva murabanza nyine mukatusogongera neza mu kuvuka kuri sasa rivuga mureke ibyo kubeshya njyewe bisanzwe ifite ingufu tukiri kwinonginga aho ni ingufu ziyongera mu zindi ntako si ingufu shyashya tukiri kwinonginga dore ikintu ngene nishakira kubaza mbaza ndagusubiza nta kibazo ibi bintu biri gushya bishyira he ntaho bishya bishyira no kwizenguruka nk'abayisraeli bazenguruka mu butayu aho bazengurukanye na Mose Imana ikabwira Mose ngo bazagezweho na Aroni aho wibeshye birashya bishyira hese ariko komeza uko watangiye M23 irimo kurwanira hafi na Goma Goma hehe ko Goma turiza aha ngaha nyine nuza hehe Chauvet uri kumva Chauvet niba bavuga Chauvet Karake Biruta Nditi ah no shyiramo no kwa Maris ubwo habereye imirwano cyangwa shyiramo kwa Emmanuel cyangwa se kwa Marishare y'abantu barwana barwanira ngo kwa Petero kwa Karoli
nyamara kamubwira dafi ibiri gushya bishyira goma nta kintu kirimo suko goma ifatwa mu munyengero za goma goma afashwe tuyireba kuki se ba advancing kuki no advance yo kwegera goma iri kubaho niyo badashaka goma kuki no advance yo kwegera goma iri kubaho kandi byo bituma mpaguruka begereye goma hese ni sanga shofe tujya ku internet usacinge ngo ntaho begereye kilometers in between goma and shofe ntacyo begereye ntacyo M23 ntagabone ifite kuri goma kuko M23 yafashe goma ku itariki 20 tuko itariki zinga bimunsa turi kuri 15 harabura iminsi 5 ngo M23 izize imyaka 10 ngo yafashe mu gihugu yafashe ku itariki 2011 urumva M23 ifata imirwano ifata umugi M23 muvetura muzayisuzugura se kuri irwana ngo shove M23 yakumanukiye bari abahungu baze kurwana rega gufata goma imirindi inyura yumva kuba arimo kwinjira goma yewe n'ujya kumwira ngo goma uturutse kibumba urumva mwiri utarembonde rimo kuvugira mu niji kibati kirimanyoka urumva aho ni wabyemera umbwire uti mutaho harimo kuvugira amabombe sibyo harumuzi airport barayungarije aho ni kuri side ya hano kibumba nuvi goma rero ukambwira utungu mu saki yavuye mu kera mu bambiro nta kintu cyakorerwa ibyambo nkanzuro nubwo bitari ihame ko urwana uzengurutse rakavere ngo ugenzure byo ntabwo ari ihabe byo ndabyumva uvuga uti ibyambo nkanzuro byatangiye gusheringwa noneho mugunga bayiri ku gakano sibyo izo za rusayo naho hose uvuga nzakubwira rero noneho mari isuku bimeze gomera ugarijwe sibyo ako mari 20 kilometers uzahantu ziva n'ahantu zigera niba ntibeshye reva ku giti cy'inyoni sibyo 20 kilometers ni nyeya cyane va ku giti cy'inyoni ahora nahajyana n'amaguru va ku giti cy'inyoni ahora nahajyana n'amaguru niba bishaka kuvuga va ku cy'inyoni ugikabuga mu bintu by'imijyi bujya abari kure aya 20 kilometers uziko 20 kilometers 20 kilometers nyina zijyana n'amaguru ni hafi cyane dafi nuko uvahe ujya he 20 kilometers usanga se turi kibagabaga vanganga kibagabaga ugere mu mujyi harazirarenga nakubwiye ngo zirarenga nakubwiye ngo va ku kinyoni ugere ikabuga umujyi wa Kigali ntubawuhunganyije na 20 kilometers zirimo none se birabita 19 nibiki si birometero babara ngo aho ni kure cyane ntabyo waruze maze harari bira birometero harimo nka 40 cyangwa bira birometero yo babibara for your information niyo batabira rompwe babera ku giti cy'inyoni bira bya 12 15 mwita umuhanda ugikabuga bira ni birometero kugera ku nyange 19 sibyo gukomeza winjira muri kabuga neza nkara kuri za bambiro ni 20 uvuye ku kinyoni urede urumva umujyi wa bugize gute wa Kigali wa uhinguranyije wose wawambutse ni birometero bira bagenderaho urumva neza sasa niba meze gutyo rero 20 kilometers niba zihinguranye mu gi capital y'igihugu nka Kigali ukaba uvuye ku nyange mugiye kuyinde ntabwo ari ahantu hafi mu byinama n'eso undo sibyo ubunebwe ntabwo ari ahantu hafi mu byinama usibyo ubunebwe gicyi abantu bishyiramo ubu kuva ku kinyoni ujya kabuga ni wajya namaguru ugenda urwana ariko ubuse kera ko umuntu yajyaga kuragira inka akava nko mu rugo akajya kuragira inyuma y'imisozi nka 14 wowe bibara nka moto bivuze ngo kuvuga ngo nyimu vetri satire mu gihe wagoma gusatire mu gihe no kugira gute gutara na winjira ko wana winjira mu kaguhaga amase ntushobore urubaka gusubiza inyuma ni hatari dore rero indi update iragira iti bwera mana hano muri za Minova nyine Masisi of course uragarutse yego habaye kiza wazarendo barashe abantu ni mu rukerera rwa kare mu karere ka Bufende muri Kabase nibwo wazarendo bishe umudamu umwe bakomeretsa n'abandi badamu babiri ubwo bari gusahura imyumbati mu mirima yabo aka karere ka Kabase kagenzurwa na M23 ariko wazarendo bahora bacengera bakica abantu izi ni zanegenye tujya tuvuga integenye za M23 ahangaho ukuntu umwanzi ashobora guca muri ho myaka agenda akica abo uyoboye nabyo ni ikindi kibazo jo nonyo washyizeho n'abayobozi nzi nabayobonye bagiye bashyira abayobozi muri za lokalite na za site dobwera do Nyamirima site do Kibirizi site do Nyanzare rero dukomeza na update nuko imasisi imirwano yahabyukiye muri Ufumando rero M23 byukiye mu mirwano yo gukora amasuku yo guhiga FDLR na wazarendo muri Ufumando ya mbere mu turere twa Ngororo na Rushangi muri Agise Remeka
ubunyuze ngungu werekeza gatoyi ni mu gihe kandi muragise muheto naho operasiyo zo guhiga FD ndetse na bazanindo zikomeje mu nyengero za muheto ibintu byo guhiga FD bizarangira ryari guhiga FD n'ubudere yabananije iki FD so wambwiraga ngo FD ngo namuti wibereyemo ngo nakigenda oya je hano mjya nitwararika gutandukanya FD FRDC abazarendo birangora jewe rwose ntukanshyiriramo amasegima ne byose bikuriwe na FRDC ariko byamuzarendo waranyibwira ute FD ubwayo icyo mbona se FD na mutamira urimo icyo mbona se FD idatamirwa icyo mbona ni uwo murundo witera inkunga uwo musade kwitera inkunga uwo muzarendo bari kumwe na FRDC byose bibumbiye hamwe kuko buriya intambara ni coordination niwe icyo wakwita itsinda rya FD rigiye kurwana ryagiye kurwana FRDC tabizi ryagiye kurwana leta itabizi niba rero ryagiye ribizi M23 arwanaga na leta sibyo ntabwo arwanaga na FDLR bivuze ngo FDLR yidezinye ubwayo ngo turwane n'amasego na 33 babayirasa aho kuko uri wirase umuzarenda akaresista wayirasa umwe FDLR akaresista icyo gihe cyose so uravuga ngo gikuraho gute cyarimo FDLR azisaci yatsindwa amasego na 33 ariko FDLR igifatikanye ibiganza na wazarendo ikaba ikigwe na FDLR no murundo akishyigikiye no musadeka uzamenye kire FDLR kitari FDLR ariki aho no habere akasa mu twe FDLR nta mutabire urimo ariko nibirwana ko yabazengereje ntibaho reba muri za tongo nkubwira ngo reba muri za nuza za nkubwira ngo yonyine za bukombo nkubwira ngo yonyine nta nikuye no kuvugwa ariko none ntabwo ari yonyine Nese ko David ko usanga aho kuraba FDC gitangaza rero usanga abavuga ngahubwo ngo FDL ngo ngidafitwe ngo nano gurugamba FDC ya Rukanda ngora ngo bagirwa na FDL ngo kubera ko ngara abanyarwanda ngo kubera ko ngabanyarwanda ngo buri gingo bigiramo amaraso yo kurwanda no kwitiranya ibintu icyo mbibona mo ariko bamenye n'umusanzu icyo no gushaka guhakana umusanzu FDC ha FDL no kuvuga ngo FDL muri amburera FDC nta FDC muri amburera yande ya FDL ibyo urabyumvise yambe subiremo ikita rusange ne FDLR FDLR ni iri muri amburera iri mu mutaka wa FDLR ntago FDLR yishaje mu mutaka wa FDLR ni bande bazi kurwana kurusha abandi ntago bavango bose ntago bavango zo kurwa buriya ufite urwara ugagira no kuboko buri kintu cyose kigira akamaro kacyo mu gihe cyacyo urwara rwagushimaho ahabara ukuboko kugatimbura uguteye buri rugingo rwose ku mubiri ufite icyo ruvuze FDLR na FDLR bonse rimwe ni bamwe niba ari bigwara byose nibyo niba bizi kurwana byose ubu birabizi ntaho batandukaniye ni nacyo cyo nyamvuga gutandukanya FDLR na FDLR na bazarendo n'iki bizagorana yego reka dufate nk'urugero rwumvikana usanze kivuga ari ukuri ke FDLR itinyitse mu mirwanire ugasanga muzarendo ugiye kugaba igitero kuri M23 yitwaza impuzankano n'imikorere ya FDLR kugira ngo bayitinye usanze mu FDLR yambika nka FDLR kugira ngo bamutinye wenda akagenda yivuga ibigo ati turi FDLR twaje mu hagare murashize kuko abantu bakorana ntabwo batandukanye bose ni kimwe imirwanire ya FDLR bavuga ngo nibitangaza yabashije guproteja Tongo yabashije guproteja Paris kuri training wiki zabo yabashije guproteja Nyanzare ku matware arimo imiryango yabo FDLR yaproteje he nyine mbwira nawe kuko kavaringiza namara FDLR ni he yarinze kubyo kuvuga FDLR tongo izengeje mu 23 icyo ni kimwe ese tongo ayo ntambara y'umunsi ikindi cyakabiri uri kumva tongo ayo ntambara zihari ariko nge nawe ubwaho turi kwisomera ko bajya baca muri humye bakagira gutya bakabisha abantu batatu biriya bakabaca muri humye bakabisha abantu bane biriya bakora ntago ari full combat biriya ni infiltration ariko igira impact impacte siyo turimo kugenaho tongo barahatuye baraharongoreye bafite basebukwe n'abandi yandi n'abanyirabukwe kwihisha tongo ugatwika moto ibyo byabaye intambara kuri M23 kwihisha binza ugatwika ufuso ibyo byabaye intambara ya M23 ejo ndi nakimoka abonye ko bategeye imodoka ngo z'abantuza zino mishinga yitwa ngo MCF ngo y'abahorande ishinzwe gutanga imiti na Amerika ku bitaro bigiye bitandukanye na Amerika etaze ni d'Amerika bajya bayica muri humye sibyo bakayikubita nko muri Iraq cyangwa bakayikubita nayo hose so ibintu biba kuri Amerika byaba no kuri M23 kandi yarafasha ahantu infiltration ni ikintu gikomeye buriya nyine colonel nziza zari niba intelligence ikora neza
urumva kugira ngo ikore icyo bita counter intelligence contre espionage no kugenda ushakisha abantu bakwinjiriye ngo bagire gute ngo bahungabanye umutekano w'abantu uyobora buriya contre espionage cyangwa counter intelligence zifite uruhare runini cyane mu kurinda umutekano w'ibihugu n'ahantu nyine nkare habarafashwe ariko icyo ntabwo ari ikibazo cya operations suko ngo FDL yacyafite force de frappe yo kuza kurasa M23 kiwanja kurasa M23 rucuro kurasa M23 mushaki kicanga nahandi ariko babiri batatu ibye M23 zagwa nabyo nubwo yagira igihugu n'urugero zagwa nabyo ya kamirongo kuko ntabwo ari mubaje y'imitima watabitse imbona mu rwina ntimuze ibira kwiye ngo bigomba gutase bukomeye sibyo ikindi kizimbere n'imiyoborere myiza kugira ngo umuntu ubwe watabitse imbona yivuguruza ubwe avuga ati nk'aba bantu ndahangana ngo bigende gute na leta ntibahanganye ngo batsinde na Sadeke yakombyeho biranga ubwo ni muventura yo kumenya iturufu yo gukoresha amezi ebyiri ubundi ikindi ntabwo nakivugira kuri kamera ikiza kiba gihari nyine kuko gitsinze se wagihishuye ikindi navuga ariko dirifaso ateniwe na kigabanyije uburemere nuko muventura yo gushyiraho inkiko ejo nabonye shyiraho abayobozi gashyiraho n'abayobozi bashinzwe amakonfuri nimba ko bitangiye kuza ni nta biza nishyire inkiko zikanda abatubahiriza amategeko umenye ngo nufatara mu imbunda uri umwe FDLR izagukanyaga imyaka 20 cyangwa se inyeshyamba zose zigeze nabikora urumva ibe yanagushyira ku ntuzi kuri firing squad ku Karubanda nibyo nanga kuvugira kuri kamera eh umwe FDLR wagerageje kwipenyeza urumva agenda acengera buri bamuhaye isomo ikiwanje isoko ryaremye bagenda bagabanya ntuza ariko sinshaka kubyigisha ibyo ngibyo ukamushyira ku mugozi oya bagucira urubanza ku Karubanda M23 rega ariko kumubwira ndabivuga mu kwanga ugiye ngo M23 M23 ifite ibintu by'ibirwanda by'inyeshyamba bidahwitse ntabwo inyeshyamba zikinishwa kuriya bigize nka government urumva bigize abantu b'abadiplomate sibyo ariko batinya Amerika ntibashobora gushyira ntabwo ibyo gutinya batinya Amerika kuko iyo bashyiraho ibyaha by'intambara bya violation niba ari ukubyumva nawe ubwo M23 ni ingabo za Amerika zikorera za leta ya Florida cyangwa za California niba M23 icyo tubireke zijyana kubivugaho M23 izivana mu bintu bimeze izi ntabwo iraba igihugu izereke kwigira nk'ibihugu nka za Norvege ariko se ugira ngo ntabwo iraba igihugu kugushyiraho abayobozi ubona aho gatari uko b'igihugu ushyiraho abayobozi gishyiraho chef de cine ntabwo nakanye gishyiraho abayobozi David tumugize nyomba 10 wa Goma sinabyanze aho David tumugize nyomba 10 wa Nyamira sinabyanze buriya ndabizi muri commentaire zo tantera amabuye gere ntaga example z'ibyo nabaye mu kanisho gushimangira kuri case study mfite nko muri revolution yo mu Rwanda wabaguzi ngo ushaka gukinisha umwari ahantu mwafashe ukabuza urubanza ruzacirwa ushaka kugatangira ku rwiciro bwawe ni ku gasozi hariye abaturage bakaza bakakuremera uko urumva urangurikira kuri nyeshyamba zikora ndabyumva M23 rero nibirwana itaratangira gukanga rubanda ndavuga rubanda rwifite imyitwarire mibi yego ngibashyireho imikorere ya kinyeshyamba ikagenda ibembereza yigira nk'aho ariyo guverinoma urumva no kuri ama telefone bizagaruka no gucomora ama moto bizagaruka nibiteretse abaturage yuko revolution irimo urumva itaje gukina n'abaturage buriya siyasa no kwereka abaturage kuri serious biratandukanye siyasa no kubwira abaturage ngo cyo turwanira niki ariko ubuseriye buri hehe noneho kuvuga ngo nunyuranya nacyo utapata cyamutema kuno niko baswe bavuga cyane ahora no haziramo gukemura ibazo by'umwe FDLR witsimbye aho no avuga ngo ndabizi neza kandi nyine nuko ntashaka gukomeza kwigisha ibi ngibi M23 yokaza amategeko ibyo bita amategeko ari marisial y'uko rugamba amategeko yo ku rugamba kandi agahana n'uwitwaye nk'uri ku rugamba nubwo waba utara mu mambura ya M23 uri ushatse gukora amanyanga asa n'aya gisirikare bakavuga ati rero ubutabera bundi busigaye buzaza twagize guverinoma cyangwa twatwumvikanye ubwacu ubu ngubu buteye gutya ku buryo umuntu agenda yitwaritse agatinya inyeshyamba nk'uko kwiga baririmbira abaturage aho baririmbira harimo FDLR harimo abuzukuru bazo izira ndirimbo nta n'ikintu zabagezaho ese wanyuramo gake mu bayobozi batowe tukabona kugeza CD Kivu tunasoza
banyuriyemo ntacyo ari bobita ngo site de bunagana bato bobita Busimba Rodrigue chef de site ajoué haje basoma ajoué wungirije ono akabo bita gakomeye bendera chargé de développement washinzwe iterambere numvise muri kongo bari mu mbere ni barinde numva nawe mu kongo ufite izina rya gikongo kandi kirimo cyonyine komeza kubwira site de Kiwanja ari bobita Rukera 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 BF ni chef de site ajoué nawe akaza ndizihiwe Oscar akaba ni yagizwe chargé de régiment de conflit urumva tawashinzwe ibintu bya conflict sugwa rukiko bavugaga rwa rukiko bavugaga bazajya bashira imbere babacira rubanze kuki wagiranye amakimbe na kanaka kuki wamwibye inkaye kuki yahuguje amafaranga n'uyamuhe ibyo ntacyo akazamo kuzatemana no kugira gute hanyuma nyine byarangira se bikarangira akaba turana n'umwindandi umwindandi aturanye no nuwo bita ngo umunyamasisi ndashaka aho birangirira ye bisarangira nyine bafite na gereza ya Oscar abimbwi bafite abantu bafungira abantu ku kigano cyashize nabaje Oscar ndabwira se mugira inzego zo gukemura amakimbirane mu muyobora ese mugira urukiko ruhana n'ibiki ugatiye guhanye uwakoseje arafungwa uwakoze ibirori arashyingirwa tukamukora ubukwe amategeko agasezerana so bimeze neza twagiye muri site de Rubare hari uwo bita Zahabu Jose ni chef de site ajoué site de Nyamirima harimo bita Bahitimana Emmanuel chef de site akaza Muhindo Kambesa chef de site ajoué akaza Nshimimana Fidel chargé de développement site de Kibiriza akaza Mumbere Bangai chef de centre rikumva akaza Njyanabanzi Michel chef de centre ajoué akaza Rutwaza Shaban chef de développement hakaza Stade de Nyanzare aho bita Bigirimana Ale chef de centre Minyaruko Bienvenu chef de centre ajoué hakaza Ruyange Amani chef de développement rero ya nyuma ni centre de Mweso haza Uwizera Kajibwami chef de centre akaza Barume Watemwami chef de centre ajoué akaza Gatanaeri Sekanyana Nzogera chef de développement ikintu ngiyewe ndi kunenga ku buyobozi bwawo kuki naje ndirimo nyine barahuza gutekereza kuki naje ndirimo bareke bahuza gutekereza kuki naje ndirimo ahantu ubona urumva nacyo kirimo kuki bari kubona ko igitsina gore cyabo kidashoboye turanye shyamba n'abakongomani n'abakora ibyo muri Kongo bareke bakore ibyo bashaka abakongomani bose ni kimwe aya se kandi sikumva ngo wararakaye barakurakaje ba MV barakaza se ari MV tumusige mumfiki ari projet MV turambamo MV tumusige mumfiki kusigaho bakasabye hatari kandi ahubwo urimo kubakasa uti nta agenda bafite ubwo n'iyo bakaje akanjye akanaka commentaire gasanzwe commentaire ahantu nyine bahanga ndumva bitameze neza kuki na agenda ese abagore baho nago bashowe nyine muri Kongo bya kumvisha abandi b'amanyamategeko bamwe bavuye kisanga muri Kongo bya agenda ntibabyumva wo bita dudu maître dudu siage muri Kongo nyine bya agenda ntibabyumva nabo nibyo ese bimuze saba Kongo mane nyine nibyo ngo no kuba kasase nese wo kuri ubuyobozi bashyiramo agenda isi tugezemo Kongo mane ugo nshye ibyo bibaho twagi rucu rero MV tubyukiye mu mirwano yo gukora amasuku yo guhiga FDN ndetse na CMC muri Agisa Tongo mu karere ka Butare Butarahaze hari butaranyesha hari hariyo ndajyaga mbona kontoze yabo ko kuri mapu yabo ngo za Butare Kanombe ngo nayo hose ntago mpaze na Kanombe tujye Sidekivu FDN ndetse na FDC bagiye gukora igisa nka genocide mu Banyamurenge kwirwanaho yasohoye itangazo ivuga yuko FDC na Wazalendo na FDN ndetse na CNLD ngo bakomeje kwitegura gutsemba abaturage bo mu bwoko bw'Abanyamurenge ikindi ngo nuko inama zakozwe mu cyumweru gishize zagiye zibera ibukavu kuri Hotel Resida zigenda zibyemeza ibirindiro bya FDN ndetse byarashinzwe mu bice bigiye bitandukanye aho bita nka Gitoga Nyarurambi Murenge ndetse na Remera
naho bita na Masango. Uri kumva ngo kandi ibitero bigomba gutangirira muri zone ya Rurambo ho muri plateau ya Minembwe. Ngo barasaba leta kwitandukanya na FDL zakoze genocide abatutsi mu Rwanda kandi n'imiryango mpuzamahanga barasaba guhaguruka zikamagana ibyo bikorwa bibi n'umugambi wo gutsemba abaturage b'abanyamurenge. Ngo kuri iyo mpamvu rero twirwaneho yasabye ingabo zayo kwitegura urugamba rwo gukumira no guhagarika genocide y'abanyamurenge. Ngo itangazo ngo ryakorewe Minembwe tariki ya 14 yashyizweho umukono n'umuhuza bikorwa watwirwaneho witwa Kamasa Ndakize Welcome David Derenge itangazo risuzume inde Kamasa yego mure muhamagara umubaze ese koko iyi genocide bari kuvuga bagiye gukorerwa abanyamurenge mbega wumva icyo yivugaho nitumura turahamagara Magarambe nawe nuwe murenge abafite amakuru menshi ya Magarambe Theodore muzehe Magarambe Theodore bamushaka basa Magarambe no muzehe Magarambe arashaje nkaraka umusore Magarambe akunda Perezida Kagame cyane cyangwa nuko yazanye imva kiri mutoya kumva icyo mvuze akunda Kagame cyane ajya byigamba kumva ni byiza sana ariko nanjye nkayimukundira Magarambe n'umusaza Magarambe bujya no Magarambe ntituziranye reka vugisha kuri ubona ari umuntu ari noble mbega Magarambe aho hose ndagusohoje welcome wa mubuze shase welcome mfa no kwitaba reka nze kuri ako mubona mu Minembwe ni mubona twaba dukomeza ni mubona ndagira nyamari nyamari nuko bitangira David wasanga murenge igenocide iri gutegurwa bamaze iminsi babivuga ko yego aho yabakusanyiza ntuze nako ingabo z'abarundi zabazengurutse abari aba FDL nabandi ikivuga Minembwe ni byinshi buriya ni byinshi tubigiye ku murongo Minembwe bamakuru muri CDK Fumbega abandi bakanavuga ko ukurikije ukuntu twirwanaho ahandi deployinze urumva bagati y'i Burundi Tanzania ari imitekerereza yayo reba ingabo za Kongo nayo moko yondi abahiga abanyamurenge bamwe bakibwira ko abantu bari Munembwe cyangwa makanika afite akazi kenshi ko kubagoswe impande zose mbega makanika nuba mukubita wabugaza yahungira he ntubyumva ariko niba koko twirwana iri muri Alliance Fleuve Kongo ndabona ndakiza bashobora kuzabatabara kuri kamadahari ntabwo genocide nyirizina ishoboka mu gihe cyo cyose ko kuba bari muri Alliance Fleuve Congo muze Magarambe turamubuze welcome nawe turamubuze tuba tumusobanuje neza ariko tushobora kuza kumubona mu kindi kiganiro so rero turamubuze sha umva ndaje ndebe na makanika makanika bose ndabashaka makanika subu yakwita ubu ngubu ari muri plane z'urugamba makanika ni muri plane z'urugamba nago yakwita Gunda Michel narukunda ahita kubwira ngo shaka ntuza cyo kibazo ahita kubwira ngo shaka uwo nguwo ngo ahita cyokora rukunda n'umwana mwiza ahita abwira buri kama ati shaka network n'ushaka uriye n'igituganire n'abantu he's a good at communication barasirimutse cyane mu gihe turabona Rugunda Michel cyangwa se Colonel Makanika reka tube turi kwino nkuru ivuga ko muri turi gouverneur militaire Jean Nkashama Ruboya yahaye administrateur militaire wa territoire ya Irumu za moto esheshatu zo kumufasha mu gucunga umutekano iyo byabaye rero iyo byabaye ejo tariki ya 14 aho nyine batanze zifashanyo za moto kugira ngo bazihugwe ne bazaziha bamutekano ariko mbega gahunda no kugira ngo ziboherereza zige ziborohereza kujya gucunga umutekano muri Kinshasa rero ngo polisi yafashe Delice sanga umunyepolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Perezida Félix Tshisekedi wamaganye ko itegeko nshinga rya Kongo ryahindurwa ibi yabizize Denise Sanga. Haje Denise Sanga. Denise Sanga. Ndamuzi. Kuki se yamagara itegeko nshinga? Neza abantu benshi ari kubirwanyereka. Ntabwo bira bintu babishaka bakungumana. Benshi bagendeye kuki se? Babagendeye kuko badashaka Nese Kisekedi sampo yabahaye. Ibereka ko ayoboye indi manda noneho yabica. Ubundi sampo, what you call sampo, akantu gato. Karakwereka ngo ibintu byakunda cyangwa ntabwo bizakunda bica gute se
Nese sample ya mandebyira yoboye nagureba ingaruka byagize. Ariko muri yategeko shinga muri avant projet nabwo arimo guhogera manda. Abantu babyina mbere y'umuziki. Ntabwo arimo kongera manda kwa Tshisekedi. Ashaka guhindura referendum itegeko nshinga. Niba ari referendum rero. Akahindura referendum bakongera kuzamutora akamutora. Ategeze nyine bazabigaragariza mu matora. Kuki referendum yabi hari abantu bakagira ubwoba. Nese ubundi wabonye hawe umutegeko. Kandi bazatora yego cyangwa hoya. Wabonye hawe umunyeporotu itavuga rumwe na leta ibyo mwijya bizira. Opposition wigeze ubona ihanishwa gufungwa. Polisi umuntu yamurenganyije. Ahubwo utafunze opposition wakora iki? Eh. Ntawo gufunga opposition byemewe. Warabona Bob Wine namufunga. Warabutse se no kumufunga baramurasa. Uko kisaba murashe kirenge. Kirenge. Wari bayoboye aho umutwe. Uko mwijijisha. Wowe perezida azagite mu projet yo kushinga. Wari bayoboye aho umutwe. Ese sanga utangiye uvugira hejuru. David azagireka. Yezona warasumuna kirenge. Twikomereza makuru yacu tuyakomeze hano muri urukiko rw'ubutegetsi rwa Paris kuri uyu wa 14 Ugushyingo 2024 rwanzuye ko rudafite ububasha bwo kuburanisha leta y'Ubufaransa mu ruhare ishinzwe kuba yarayize muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Yeso urukiko rwa leta yaburanisha indi ngo nta bubasha bafite. Rero ba minisitiri b'ibikorwa remezo mu bihugu by'u Rwanda, Tanzania n'u Burundi bahuriye ku rugomero rw'amashanyarazi rwa Rusumo. Bagiye rero guhurira muri Tanzania mu nama ya minisitiri ya 16. Inama rero igiye kwigira hamwe uko urugomero rw'amashanyarazi rwa Rusumo rugomba gutangira kubyazwa umusaruro n'ibihugu biruhuriyeho. Urugomero warabona maheruka bakirwubaka iri kujyana zo urubona hano haba inkambi y'abanyekongo n'abarundi ngire ngo mahama buri mahama abamo n'abarundi urubona rwose nubwo munini cyane. Rero umugaba mukuru w'ingabo za Polonye generali Wiesław Kukula yasabye ko igihugu cye cyakwitegura neza kuko gishobora kugabwa ibitero n'Uburusiya bitewe n'umwuka mubi ukomeje gutumba hagati y'impande zombi. Nyuma ya Ukraine buriya ngo Urusi arashaka gutera Polonye, amakuru arahari. Rero twabivuze ko no muri Hezabora ibintu bimeze nabi, ariko ntabwo ibyo byo kuri Polonye byemera kuko Polonye iherutse kwakira ikigo cya gisirikare cya Amerika gikomeye mu gikoresha ubwirinzi bw'ikirere buhambaye. Kandi ubundi ibyo ngibyo abarusiya basa n'abatabyumvikanaho n'abanyamerika kugenda basatiriza ibigo bya gisirikare. Ibyo Polonye yikanga ni nabyo Burusiya bwikanga. Polonye ntikigira akana keza imbere y'Uburusiya. Wagira ngo Polonye n'Ubudage arikintu gupfa n'Uburusiya kirenze urugero. Kuko Polonye yirigwirira ishaka nyine ku Rusiya gusenya. Babusiba niyo yahaye indege za F-16 ku kwikubitura abanya-Ukraine zifite ubukana buhambaye. Polonye mbega n'Uburusiya ntibicana uwaka. Ariko iyo Polonye ivuga yigira akana keza n'ibidacana waka n'Uburusiya kuko itatabaye umuturanyi wa Ukraine. Kandi icyo nkubwira niyo burya imbura Ukraine ibona ku bwinshi ibatabarijwe na kubura Polonye izi kubusanya. Urambwira ngo Polonye yikanga Uburusiya, Uburusiya nabwo burayikanga nikomeza kugambanira Uburusiya nabwo buzayigambanira nyine. Ntabwo byumvikana ukuntu Polonye yaba igicumbi cy'ingabo za Amerika ziri ku rwego rwo hejuru kandi biri mu nkengero ya Polonye ngo Polonye ngo y'Uburusiya ngo Uburusiya bwicecekere. Icyo Polonye ivuga yikanga Uburusiya ntacyo Uburusiya bwayitangaje. Polonye yikanga ikintu urabona nk'umuntu agupapuye telefone akabazi karimo guhigwa. Urumva umutima agenda no kuruhu diha kuko yikanga icyo yikanga. Polonye ikanga ubuhemu ishaka gukorera Uburusiya buri gihe. Yigize mbega katolika kurusha papa. Isa nkaho ariyo yisize amarangi ku Burayi ku kintu cyo gushaka kugambanira Uburusiya. Ese ahubwo niba Uburusiya bwo buzayireba neza no kugira ngo ubyumve neza, Uburusiya bwanayiza neza intwaro za kirimbuzi buzishyira muri Belarus barabegereza neza. Ese ko mubaza akazi k'amatsiko kuki niba Polonye yanga urunuka Russia kuyita isiprofita mu kavuyo ngo ijye gufasha Ukraine. Kandi nkubwira ngo kandi burya ko wateye umuturanyi wawe nawe yakugera yarayifashije nawe yizifashe abantu tuzi wabafashije
na Amerika wenda agiye baha ibikoresho ubwongereza jo na bwa dekare bivuga ko bugiye kubafasha mu buryo bweruye indege z'intambara bweruye se babikubabegera ko babirata indege z'intambara bita F-13 indege zitari zemerewe gukora muri Ukraine Polonye ariko yikozeho zingahe iravuga ati mwe muzakiriye abandi batarajya no kuzemeza imbunda zikomeye zose ziri muri Ukraine inzira zinyuramo no kuzisabira ku Ukraine ni Polonye Polonye rero igaragaza ko ari rivale cyane w'Uburusiya kurusha ibindi bihugu kandi Polonye hani bibi n'Uburusiya ku butaka Uburusiya ufite mu Burayi bita Kaliningrad ari nabwo urimo ubukungu n'inganda zikomeye n'intwaro z'ishyirwa z'Uburusiya donc Polonye ifite ibyo yikanga byinshi hagati ya Belarus ni igihugu defense ya Russia na Belarus ibarirwa hamwe cyane uburyo bw'igisirikare bwabyo bukorera hamwe noneho ubwo ni iburyo ibumoso hari Kaliningrad ni igihugu kinini cyane kirutanye mu bihugu by'Uburayi cy'Uburusiya ariko kiri mu hagati mu Burayi ku nyanja Baltique Polonye rero yikanga icyo kintu cyo kuba yirwa yiterera ku Burusiya kandi barayikikije no kuvuga Burusiya burwanya na NATO Polonye yabanza kuyihondagura ikumva icyo icyo ariko none igabanya amarere cyane kuki ishaka kuzana amarere ku Burusiya nkubu bayubatse ikigo cya gisirikare gihambaye ku mugabane w'Uburayi kimaze imyaka 20 bacyubaka cy'Abanyamerika kandi ari byo Russia ihora yamagana ni Burusiya mu gicuma gakira 50 gira 2 bwaragiye kubaka misile zabwo muri Kiba Amerika ikavuga ngo baresurana kuki Amerika yajya kubaka ibitwaro byayo muri Lithuania muri Latvia no muri Polonye kemera yegora kandi uno Burusiya buceceke bakomeze babusatiriza intuze Polonye ahubwo izabyishyura nishaka igeza gahuki aha harangiye uyo ngeza ramba netre nacyo mfana abarusiya nicyo mfana abanyaburayi nuko rero banetre kimwe nkuko nanone muri Israel naho ngomba kuba neta nabonye bashyigikiye Israel ni uvuze Israel benda kuguca mu kabiri ariko hanaho nzaba netere Israel niba yahemutse mbivuge kucica abaturageze niba abanyayirani nabo bahemutse mbivuge kuko bose ni abantu bakina ubuzima so rero David Mashari reka tubone ku musozo na gushimira mu kiganiro ndetse n'usenguzi bwiza tugize ubwo tuze gusubira mu makuru ndetse n'usenguzi by'ubutaha reka tukomeze kwifuza abantu benshi gukora subscribe kuri Mars TV ndetse no kuri Kigali Voice TV tunabutse kandi gukomeza kugira weekend nziza rwose ariko ngo tunywe resi iyo weekend yageze nabonye nemo abantu bari kanda kabisa bakarihamya bakavuga batireka turi dukure mesheke ariko kandi ngiye Imana ngira ubundi ngwe imitobe gusa abura na police niyi mfashe nibitobe myinshi rasindisha ndabwira ati nanyweye amazi nanyweye cyo kuza muri fatanwa koka bahuhamo bagasanga wapi abantu nibagabanye ibisindisha rwose rero weekend kuba yageze nago bivuze gusamara wapi tunyweresi ku mugani wa ministeri y'urubyiruko ubuzima y'ubuzima n'urubyiruko byo ko n'urubyiruko ara nabonye karaka divata ari noza wagakoze utuma twishima udara David urakoze cyane nawe yego.